enasayiro, ikwimanye mu maboko y'abashaka kuguhitana, ikwimanye mu maboko y'abashaka kugira ngo utagangare, ikwimanye mu maboko y'abashaka kugira ngo ubuzima bwawe bwangirike. Imana ishimwe cyane. Narije kukubwira hashimwe umwami w'abami. Reka mvuge ngo bamwe mwiriwe, abandi mwaramutse, abandi muraho, abandi reka mvuge ngo amahoro y'Imana mwese abe ku buzima bwanyu. Ngarutse iruhande rwanyu, Prophet Rukundo Nshimiye Imana yarinze ubugingo bwanjye, nawe ubwawe ikakurinda. Nyemerera dusome amagambo y'Imana. N'ubundi uyu munsi wa none Imana yashyize ku mutima wanjye, ariko mbere ko dusenga uyu munsi nje guhanura, uyu munsi nje kukubwira ubutumwa bwawe bukugenewe. Ariko mbere ko tubutambutsa, reka dusenga Imana, dusenge kugira ngo Imana idushoboze kandi buze kugira umumaro ku buzima bwawe. Turagushimiye mwami w'abami, uri Imana itabeshya, uri Imana y'urukundo, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Twungutse undi munsi w'umugisha, twungutse kandi kanya k'amahoro, twungutse kandi kanya ko kwiga, twungutse kandi kanya ko gusobanukirwa. Reka uyu munsi tugire utubere umugisha, izina rya Yesu, amen, amen, amen. Imana ikumpera umugisha kandi unyemerere iri jambo ry'Imana rikugirireho umumaro, rigira ibintu risenya, rigira ibintu cyubaka, rigira ibintu byari byaraniranye ku buzima bwawe byongera bigakunda. Uyu munsi tugiye guhanurira mu ijambo ry'Imana. Imana yanyemeye kugira ngo ugezeho n'ubuhanuzi buri muri Matayo, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ni igice cyaho cya 2. Turasoma ku murongo wa 13, nawe tugiye gusoma turageza ku murongo wa 22. Agira ati, utwo magambo aravuga ngo Yosefu ahungira muri Egiputa. Bamaze kugenda, marayika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ati, byuka ujyane umwana na nyina uhungire muri Egiputa, ugumeyo ugeze aho nzakubwirira, kuko Herode agenza umwana ngo amwice. Nawe ahera ko arabyuka ajyana umwana wa nyina nijoro ajya muri Egiputa, agumayo ageza ubwo Herode amaze gutanga, ngo ibyo umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore, ngo nahamagaye umwana wanjye ngo ave muri Egiputa. Herode abonye ko yatengushwe n'aba banyabwenge ararakara cyane, aratuma ngo bice abana b'abahungu bose bari i Betelehemu no mu misozi yose iri bugufi bwaho. Bamaze imyaka 2 batarayimara, nk'uko yagereranyije igihe yasobanuriwe n'abo banyabwenge, nibwo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yeremiya byasohoye, ngo induru yumvikanye i Rama yo kurira no kuboroga kwinshi. Rasheli aririra abana be, yanga guhozwa kuko batakiriho. 19. Herode amaze gupfa, marayika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ari mu Egiputa ati, byuka usubize umwana na nyina mu gihugu cya Isirayeli, kuko abashakaga kumwica bapfuye. Arabyuka ajyana umwana na nyina asubira mu gihugu cya Isirayeli. Ariko yumvise yuko Arekede nayo yimye i Yudaya, ahana se Herode atinya kujyayo. Abwirizwa n'Imana mu nzozi ajya mu gihugu cya Galileya, yego, atura mu mudugudu witwa Nazareti, ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi bisohore, ngo azitwa Umunazareti. Yesu ashimwe. Imana y'amahoro yimbazwe. Uyu munsi ngufitiye ubutumwa bukomeye, uyu munsi ngufitiye ijambo rikomeye, uyu munsi ngufitiye message yawe ivuga ngo ibiguhiga, ibikurwanya bipfuye mbere yawe yuko upfa. Iri jambo dusomye
riratubwira cyane ku nkuru z'umugaragu w'Imana, mwana w'Imana witwa Yosefu na Mariya. Iki ni igihe gikomeye cyane umwami wacu Yesu Kristo yaramaze kuvuka, avukira i Betelehemu, ariko Herode amenya amakuru ko Yesu yavutse, cyane ko yibwiraga yuko kuba Yesu agiye kuvuka agiye kuzaba umwami. Ubu bwami batekerezaga yari ubwami busanzwe, ubwami bw'isi twe turebesha amaso yacu. Herode niko kwibwira ati agiye kumukura ku ngoma, agambira mutima, ndetse abaza abanyabwenge ati mbese uyu mwami yavukiye kugira ngo tujye kumuramya. Ariko si impuhwe yari amufitiye, ahubwo yashakaga kumwica kugira ngo atazamusimbura ku bwami. Iyo ukomeje ugasoma muri iki gice ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 2, harabisobanura cyane. Ariko twe k'uyu murongo wa 13 hatubwira amakuru agaragaza uburyo Yosefu yahungiye muri Egiputa. Bivuze ngo iki? Dusomye k'uyu murongo wa 13 ngo bamaze kugenda, marayika w'umwami Imana arazabonekera Yosefu mu nzozi, arambwira ati byuka ujyana umwana na nyina uhungiye muri Egiputa. Iri jambo dusomye ni Imana y'ubwayo yaje gusanga Yosefu, imusanga mu nzozi, iramubwira ngo hungisha umwana na nyina, kubera ko Herode ari gushaka kwica umwana. Elasa andobe kitaye. Bidatinze ijambo ritubwiye ngo iki? Ijambo riratubwiye ngo Imana gendana na Yosefu ageza umwami wacu Yesu Kristo muri Egiputa. Bibiliya itubwira yuko akimara kugera muri Egiputa, ahungira muri Egiputa, ngo yagumyeyo kugeza igihe ngo umwami Herode atangiye cyangwa apfuye. Wari uzi ko ibishaka kukwica bigiye gupfa mbere yawe? Ibishaka kugira ngo usebe bigiye guseba mbere yawe, ahubwo ibishaka kugira ngo umware bigiye kumwara mbere yawe. Kuko Uwiteka nagiye kubona mbona hari uburinzi ashyize ku buzima bwawe, hari uburinzi ashyize ku mibereho y'abasenga, hari uburinzi ashyize ku bantu bari kubana n'Imana, hari uburinzi ashyize ku buzima bwawe inshuti, hari uburinzi ashyize ku itorero ryawe, hari uburinzi ashyize ku muryango wawe. Wanyemera ugatera haleluya. Ndumva ndi gufashwa cyane. Iri jambo ryanyubatse ngo arangije Herode yibwiraga yuko agomba kwica Yesu, ariko dushimiye Imana igitwohereza umwuka we akadusura mu nzozi, akatumenyesha ibishaka kuduhitana. Nubwo bagambire bakandika inzandiko ngo urapfa, bagashyiraho n'igihe cyo kugira ngo uzapfe, ariko Yesu yambwiye ngo inzandiko wandikiwe zo gupfa ntabwo Imana ibyemeye. Imana yongeye kukwimana. Ukwezi kwa 3 irakwimanye, ukwezi kwa 4 irakwimanye, ukwa 5 irakwimanye, ukwa 6 irakwimanye, ukwa 7 irakwimanye, ukwa 8 irakwimanye, ukwa 9 irakwimanye, ukwa 10 irakwimanye, ukwa 11 irakwimanye, ukwa 12 Imana irakwimanye. Ni nkawe nahereza Imana icyubahiro uko yongeye kubwira ngo irakwimanye. Imana ishimwe cyane. Ijambo ritubwiye ngo iki? Riratubwiye ngo harangije umwami Herode akimara kumenya yuko Kristo yahunze yagiye, ngo ashyiraho itegeko, aravuga ngo uko byagenda kose abana b'abahungu bose bagomba kwishwa muri icyo gihugu. Barishwa, ariko Yesu arasigara umwami w'abantu. Ikigaragara ni iki? Iyo ukomeje ugasoma hepfo, Bibiliya itubwira ngo iki? Yosefu mwuka w'Imana arongera amusura nijoro, akimara kumusura amubwira ngo genda usubire muri Isirayeli. Kandi Yosefu yavuye muri Isirayeli ajya muri Egiputa, agiye guhunga. Ari guhunga Herode washaka kumwica, akicana n'umwana we. Aragishe none umva urugendo. Imana irongera amubwira ngo ongera uhaguruke ugende. Ariyo nakunze cyane k'uyu murongo wawo wa 19 ngo Herode amaze gupfa, marayika w'umwami Imana arasabonekera Yosefu
mu nzozi ari muri Egiputa ati byuka usubire uno mwana na nyina mu gihugu ca Israel. Yo, mbega ijambo rinesheje. Imana irangije yongera isura nabwo Yosefu y'ubwayo yari yamaze kumenya ko Herode washakaga kwica Yesu yari amaze kuguta, yari amaze gutanga, yari amaze gupfa birangiye. Imana irangije irongera isura Yosefu irambwira ngo nugenda usubire mu gihugu cy'isezerano muri Israel. Arangije asubirayo i Nazareti. Jambo ritubwiye ngo iki? Ratubwiye ngo noneho asubira muri i Nazareti. Reka se nkukubwira iki Imana yambwiye. Hari ibintu bigeze kuri bine shaka kubwira abantu badukurikiye. Jambo rya mbere ni jambo rivuga ngo uburinzi bw'Imana buracyahari kuri wowe. Reka nkubwire inshuti yanjye, hari ibiguhiga, hari ibiguhiga cyane, hari ibikurwanya urebesha amaso yawe, ariko Yesu yakuntumyeho. Bwire ngo ntabwo yemeye yuko ibiguhiga biguhitana. And when master alone, ntabwo yemeye ko ibikwica biguhitana, ahubwo aravuze ngo ibyo byaguhitana bigiye gupfa mbere yawe yuko upfa. Imana eleta ikurindiye ene fasta ile ebla ikutala zome fo. Imana ikurindiye imbere, ikurindiye mu maso y'abanzi bawe, kandi Imana iguhishe ibikwica bigihari, ibikurwanya bigihari. Uwiteka ashizeho itegeko, aravuze ngo arakurinze, aravuze ngo arakurengeye, nta nubwo yemeye yuko ibyo biguhitana bigushikira. Hereza Imana icyubahiro, Imana ishimwe cyane. Rindi jambo rya kabiri ry'ubuhanuzi ni ijambo rikomeye cyane. Ni ijambo ry'uko mbega hari ibitambo bitambwe kugira ngo ubeho. Kwibutse ko kugira mu mwanya wo kugira ngo Yesu mwami wacu abe yatanga, nkuko Herode yashaka kugira ngo amwice, hari abana b'abahungu bapfuye bamubera igitambo. Hari amaraso yamenetse Yesu ariko ntiyapfa. Hari abapfuye mbere yuko Yesu yapfa, kuko igihe cyo gupfa kwe cyari kitaragera. Birete bihurira n'ijambo rindi nashatse kubabwira rya gatatu bivuga ngo ntabwo uzapfa mbere yo gupfa, nta nubwo uzapfa nyuma yo gupfa, ahubwo uzapfa kubera ko igihe cy'Imana cyageze. Witerwa ubwoba n'iterabwoba rya Satani, witerwa ubwoba n'iterabwoba ry'abarozi, witerwa ubwoba n'iterabwoba ry'abakwanga, witerwa ubwoba n'iterabwoba ry'abantu batakwishimira, kuko ntabwo uzapfa mbere yo gupfa, nta nubwo uzapfa nyuma yo gupfa. Uzapfa kubera ko igihe cy'Imana cyageze. Uzapfa kubera ko ari Imana yatanze igihe cyo gupfa kwawe. Rero umutima wawe nukomere, wiringira Imana. Imana izabana nawe, kandi nukuri Imana izabana nawe. Imana ishimwe cyane. Irindi ijambo rya kane ry'ubuhanuzi ni ijambo rivuga ngo Imana ikongereye iminsi yo kubaho. Ese urabyizeye? Nyemera uvuge ngo amen. Imana ikongereye iminsi yo kubaho. Ibiguhiga byari byinshi, ibikurwanya byari byinshi. Satani yagiye agambira kenshi ngupfe, Satani yagiye akoresha abarozi ngupfe, Satani yagiye akoresha ingambanyi ngupfe, Satani yagiye akoresha raporo nyinshi ngupfe, ariko Uwiteka yambwiye ngo ubwenga kongereye iminsi yo kubaho, kubera ko ari Imana itabesha, kubera ko ari Imana y'imbabazi, uko ari Imana y'umuriro, uko ari Imana ikomeye, uko ari Imana ishoboye. La pusta la winimo, ni Imana ikongereye iminsi yo kubaho. Wa mugabo Imana ikongera iminsi yo kubaho, wa musore Imana ikongera iminsi yo kubaho, wa mwana muto Imana ikongera iminsi yo kubaho. Ndi kumva Umwuka Wera ari muri nge, kunyemeza ngo nkubwire ngo Imana ikongera iminsi yo kubaho. Irakwimanye enasayiro, ikwimanye maboko y'abashaka kuguhitana, ikwimanye maboko y'abashaka kugira ngo utagangare, ikwimanye maboko y'abashaka kugira ngo ubuzima bwawe bwangirike. Imana ishimwe cyane. Narinje kukubwira ngo yakurinze cya gihe na n'uyu munsi izakurinda. Yakurinze badahari, izakurinda badahari. Yakurinze aba Arabo ya Siregrom mu maboko ya Satani yo
yaragufasha arangije aragushyikira ndetse basinya n'igihe cyo gupfa kuri wowe. Baravuga ngo byaga byakura ntabwo azarenza iki gihe, ariko Uwiteka ari kumbwira ngo ninkubwire ngo igihe bapanze bari abantu, ariko Imana yitanze ikindi gihe cy'ubuzima bwawe. Imana itanze ikindi gihe. Mbega Uwiteka akongera iminsi yo kubaho. Imana ishimwe cyane. Nshuti yanjye akongera iminsi yo kubaho, wa mugabo akongera iminsi yo kubaho, wa musore akongera iminsi yo kubaho. Uwiteka akongera iminsi yo kubaho. Mwiringire azakugira neza, mwikomezeho, ni umwami utabeshya. Bana nawe neza, ukiranuka umwizera azakujya neza. Icyo usabwa ni gerageza umutima, vuge ngo mbeshwaho no kwizera Yesu. Mbumbatiwe n'umukiza unkunda. Imana ishimwe cyane. Ijambo riratubwira ngo erega nizeye Yesu ntabwo bamfite. Niko umuririmbyi ari ngo mbeshwaho no kwizera Yesu. Nawe mbwira impano yo kwizera Imana, kuko ijambo rivuga ngo nubwo waca mu bikomeye Imana izabana nawe, nubwo waca mu muriro ntabwo uzasha, kuko Imana itangaje iri jambo rivuga ngo irakwimanye. N'ubundi numvishe umwuka ambwira ngo nkubwire ngo Uwiteka arakwimanye. Haleluya. Wa musore warakwimanye, wa mukobwa warakwimanye, wa mwana muto yarakwimanye, kuko hari byinshi waciye mu byagombaga kukwica, ariko Imana ntiyemera ko biguhitana. Hari byinshi waciyemo bikubariza umutima, ariko ntibyaguhitana. Hari byinshi waciyemo umutima urahangayika, ariko Imana irakurengera. Na n'uyu munsi irambye nkubwire ngo igihe cyawe ntabwo Uwiteka yemeye yuko imigambi ya Satani ishyika kuri wowe, ahubwo iravuze ngo ikongereye iminsi yo kubaho. N'ubuhanuzi bwawe n'iyerekwa ryawe ni ku Uwiteka yambwiye ngo mbabwire ngo mwebwe mudukurikiye. Imana ishimwe cyane. Muhabwe umugisha n'Imana. Ariko ntabwo nasoza tudasenganye nawe. Nyemerera nawe uvuza ko Imana yakurengera, uvuza ko Imana yagutabara, uvuza ko Imana yakugira neza. Cyame cyakoze ese uyu muntu Imana y'Imana ni umuntu ufite umutima wo kubana nayo. Cyakora birashoboka ko waba nkurikiye umutima wawe uri mu byaha, utameze neza, ubabaye, utishimye. Reka dusengane Imana, tubibwire ngo Imana ikurengere, Imana ikwiteho, Imana ikurwanirire. Senga nanjye ugire kwizera. Mana Data twese mu ijuru, senge abadukurikiye baha umugisha, warwanirire. Mbaraga z'Umwuka Wera zigota ubugingo bwawe, mbaraga z'Umwuka Wera zigota ubuzima bwawe. Uhera umunsi wa none ibyabahigaga, ibyabarwanyaga bibarekure, kandi uravuze ngo urabimanye. Imana ishimwe cyane. Ijambo riratubwiye ngo mwaze umwami Yesu aredofasire grome enegra, ntabwo azigera ariko umuntu we. Na n'iyi tariki hari abantu wongera iminsi yo kubaho, na n'iyi tariki hari abantu uzigamye, na n'iyi tariki hari abantu urengeye, na n'iyi tariki hari amarira urangije. Buri muntu wese umuremere ibyiringiro. Uravuze ngo enestar eneku yasire, ababahigaga nibo bagiye gupfa mbere yawe, kuko niko Imana ibitangaje. Baha umugisha, ubarwanire mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Imana iguhe umugisha. Nanije kubwira ngo ibyaguhigaga cyangwa ibikurwanya bipfuye mbere yawe. Ibyo ngibyo wabonaga nibyo bigiye gupfa mbere yawe. Imana yo nuko ibitangaje. Ivuze ko itemeye ko amaso cyangwa y'abagukoba, amaso y'abakurwanya, ntabwo Imana yemeye ko biguhitana. Iravuze ngo ikongera iminsi yo kubaho, kandi irakwimanye. Nyemerera ubyizere. Unkurikiye wumvaga wihebye, unkurikiye wumvaga umutima wari wiganyiriye, wari unkurikiye wumvaga nawe ugiye gupfa, ariko Uwiteka Imana arakwimanye. Na n'uyu munsi arongera kwimanye. Habwa umugisha n'Imana. Imbaraga z'Imana zikugote, Mwuka Wera w'imbaraga abe kuri wewe none iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha.